Yes, ibihe byiza rero aho uherereye hose. Uyu ni Perezida Paul Kagame, ni Perezida w'igihugu cy'u Rwanda. Uko bwije n'uko bukeye niko rwose aba akora ibikorwa bigiye bitandukanye bituma igihugu cyacu cy'u Rwanda gikomeza kuzamuka kandi ari nako umutungo wacyo uba ugenda wiyongera. Bitewe n'uko rwose mu gihugu cy'u Rwanda ubuyobozi dufite buba bwakoze igishoboka cyose umuyobozi warwo ndetse n'abandi bafatikanyije kuba baruyobora bagakora buri kimwe kugira buri munyarwanda wese yiyumve atekanye. Ese wowe ubona future ahazaza h'igihugu cy'u Rwanda ari ahahe? Uracyari kuri Rwanda ni future, kora subscribe kugira ngo tujye duhura mu biganiro bigiye bitandukanye. U Rwanda ni igihugu rwose cy'ubwiza nyaburanga, igihugu cy'umutekano n'amahoro, igihugu cyifuza gusurwa na buri umwe. Niyo mpamvu rero uko bwije n'uko bukeye benshi baba baza muri iki gihugu cy'u Rwanda bitewe n'ibyiza bihaba kandi bihatuye binahatatse. Hano mu Rwanda ni igihugu rwose buri umwe aba yifuza gutemberamo. Ese wowe ni gute ubona igihugu cy'u Rwanda? Siga igitekerezo cyawe muri komenti nimba wishimira u Rwanda ukishimira n'ubuyobozi buhari.